Dore uburyo bwiza buguhesha perime mu gihe ukora ikizamini cya parking garage. Mbere na mbere, ibintu twitaho: icya mbere, imodoka yawe igomba kuba iteyeho gutya. Icya kabiri, ugomba gusigamo umwanya ungana gutya hagati y'imodoka n'amakona. Icya gatatu, kwita ku bimenyetso bitubwira igihe dukatira amapine. Icya kane, ni aho tugomba guhagarara. Nkwibutse ko ibyo byose tubikora ducana n'ibinyoteri. Nk'uko tubibonye, uburyo bwa mbere ni uburyo dutera imodoka. Aha ngaha ubona iyi modoka ihagaze niho ikizamini gitangirira. Urahaguruka ukanyura hagati y'aya makona hano ubona iyi modoka iri kunyura, ugambiriye gutera imodoka yawe nk'uko tubibonye, ubundi ukazana imodoka ugaparika hano ubona iyi iparitse. Tubonye kandi ku bijyanye n'umwanya dusiga hagati y'ikona n'imodoka mu gihe dusubira inyuma. Biba byiza iyo usubiye inyuma wegereye uruhande rw'iburyo. Usubira inyuma wegereye uruhande rw'iburyo ku buryo hagati y'ikona n'imodoka usigamo santimetero 40. Icya gatatu, ugomba kumenya igihe ukatira amapine yawe. Iri kona ureba ndi gukoraho nicyo gipimo kigufasha kwinjira muri parking garage neza. Mu gihe usubira inyuma, iri kona uba ugomba kurihanga amaso cyane muri rétroviseur y'iburyo, andi makona yose ukayirengagiza. Andi makona yose turayirengagiza, tukita kuri iri kona cyane kuko ari ryo riduha ibipimo dukatiraho amapine yacu. Icya kane ni igihe ukatira amapine yawe. Iyo umaze kwegera iri kona ukabona usigaranyemo aka gatwe karyo k'umutuku, icyo gihe uhita ukata amapine yawe yose, ubundi ugakomeza gusubira inyuma. Icya gatanu, naho ugomba guhagarara. Ugomba guhagarara urutugu rwawe ruringaniye n'iri kona rya gatatu uvuye ku marembo ya parking garage. Iyo umaze kuringaniza urutugu n'iri kona rya gatatu uvuye ku marembo ya parking garage, uvuza ihoni nk'ikimenyetso kibwira umupolisi ko washoje ikizami. Nuba wabikoze neza gutya, nta kabuza umupolisi azakwemerera, ubundi usohore imodoka yawe uce muri aya marembo nk'uko wayinjiyemo. Icyitonderwa, ugomba kumenya ko ibyo byose uba ugomba kubikora ukoresha n'ibinyoteri. Twagiye. Uretse man. Nk'uko tubibonye, tubonye ko parking garage igizwe n'intambwe eshanu. Iya mbere ni uburyo duteraho imodoka. Iya kabiri, umwanya dusiga hagati y'ikona ndetse n'imodoka mu gihe dusubira inyuma. Iya gatatu, kumenya ibipimo cyangwa se ibimenyetso bitubwira gukata amapine. Iya kane ni igihe dukatira amapine. Iya gatanu ni aho tugomba guhagarara.